umutoza nkora ubwarimu ku ishuri rya primaire na secondaire babyita ESL ni bilingual ni umuntu ufite ururimi rwa kabiri rutari icyongereza. Murakoze cyane. Naje banyita Bonfils Rugaruza, nanjye nkaba ndi umukozi mfite akazi nkora muri industry yo kubaka manufacturing building materials. Naje banyita Mwamikazi Fabiola, ndi umunyeshuri niga kuri universite, niga Bachelor of Science majoring in chemistry and maths. Amazina muramenyereye ni David Shaka Oscar. Muzi kuri mwigiranye neza cyane, abantu kumenya amazina yanyu bakanamenya neza mukora kuri aba babamenye neza. Okay, ndagira ngo twinjire muri topic yacu uyu munsi cyane. Turaganira twitonze kugira ngo tubashe kumvikanisha neza kitugenza. Siko bimeze? Maze iminsi nibaza hejuru y'urubyiruko, ariko nkagira ahantu bavuga ngo ese nuwuhe mwana uzovamwo umugabo ejo, nuwuhe mwana uzogira icyo azimarira ejo cyangwa se ejo hazaza, wenda tubivuge muri ubwo buryo abantu bamenyereye. Impamvu mbivuze gutya, naganiriye n'urubyiruko rwinshi cyane, kuko urubyiruko rwinshi abenshi hano barakora, hariho abakora hariho n'abiga, ariko nagerageje kuganira cyane cyane n'abakora. Mbabaza hejuru y'ikintu cyo kwiga, why batiga. Nyine bamwe bakazana amasababu akavuga ati hano muri Australia kwiga si ngombwa, abandi bakanyereka yuko ari ukwestinga time, kuba boje mu ishuri bakicara bakiga umwaka umwe, 2, 3, 4, bakanyereka yuko ari uguta umwanya, kuko bariga bamara kwiga barangiza n'ubundi bakagaruka gukora ya mirimo n'ubundi bari gukora muri iyo myaka wenda 6 bamaze abiga cyangwa 4, ugasanga ibo bakabifata nk'imbogamizi. Iki kiganiro muzanye mutuzaniye ndumva ari ikiganiro cyiza cyane cy'ingirakamaro. Turagerageza kubivuga uko tubyumva, nubwo tutobivuga neza uko biri, ariko uko tubyumva. N'abazatwumva bashiraho comment, kuko ni ibiganiro bifasha. Ninde mwana muto none uzaba umuntu ejo w'ingirakamaro, haba mu muryango, haba muri societe, mu buryo butandukanye, mbese azacivinga inzozi ze, akaba ari umuntu uzaba ushimwa mu gihe kizaza. Ariko cyane aho yibanza nyine ni nkaho ari ukuvuga ngo ese n'umwana uri mu ishuri gusa nyine uzagira wenda future nziza gusumba, cyangwa n'umwana wenda ukora akazi. Kuba mu ishuri ntabwo bivuze ko uzagira future nziza. Twari dutegereje mugenzi wacu umunyamakuru wa The Voice of Youth, turabona rero ashitse, imvura yaguye hanze, asa nk'utenze cyane kuko hano turi mu gihe cy'imbeho. Twamutegereje turaheba, dusa nkaho ntahuje, ariko karibu cyane wisange aho tugeze ari wa muheza. Murakoze cyane. Yego, uko mzumva igituma nsa n'uciye Bonfils mu ijambo, nuko ijambo nari natangiye niryo yaragezeho, yanari ngizomba itangira noneho aze kukomerezaho. Naje muri jewe numva umwana wagiye ku ishuri akarirangiza, cyangwa se uwagarukirije ahantu runaka agakomeza akazi, ntabwo ari ibyo zombi kibirasobanura uzagira future nziza. Ikintu kinini kizasobanura future nziza ni umwana ufite intego, ubuzima bufite intego, umuntu ufite icyerekezo, umuntu uzi ibyo arimo. Eda rishobora kuba ari ishuri, umuntu wenyine akavuga ati nzafata imyaka 15 y'ubuzima bwanje ariyo kwiga, kugira ngo nzagere ku kintu runaka, afite target. Ubwo no kuvuga ngo amashuri siyo kintu kizima, ni ya target yiwe, inzira gusa yiwe inyura mu mashuri. Ni ukuvuga amashuri ni inzira, ni way, ni through, n'akantu umuntu anyuramo kugira ngo asingire inzozi ziwe. Uwundi nawe ashobora kugira inzozi ariko zidaca muri ya mashuri, ariko akeneye iki, ya ntego yiwe iri hariya hirya. Ni ukuvuga umwana muzima nuzi ikintu ntahayakora. Ikindi hari ukutagira intego, hari no kutimenya ubwawe.
hari igihe ushobora gukurikira intego y'uwundi ku rugero nk'amashuri cyane cyane arahendana kuko twese tuzi ngo abantu benshi ngo barize ngo noneho baza kugera ku buzima. Ndaza kubaheza akantu gatoya numvise kuri iriya show ya Steve wo muri Amerika ndibuka ko abantu benshi bamuzi. Yaravuze ngo igihe yari akiri muto yagiye gufiansa umukobwa ufite ngira ngo masters nka zibiri cyangwa sinzi ibintu byinshi. Noneho Steve yarataragira na degree. Wa mukobwa ngo aramubaza ngo niyihe background ufite y'amashuri study nuko yamubajije yamubwira ngo school aciciro runaka ntaco yari yarageze. Wa muntu aramubaza ngo se none kurakeka ko uzaba umuntu muzima kubera ko atekereza ibintu bwiza kubera ko yabivugiraga muri show yiwe igaragaza uwo yabayeho arababwira ngo tara kuvuga za bintu yibazaga mwebwe ko munanibiza. Imana ifite inzira ibihumbi inyuramo itugirira neza. Ni nkuko nabyumvaga Bonfils nakomereza nkumvaga. Wowe ubyumva gute uzoje ku ishuri uziga uzobe president ako ni akantu tumenyereye siko ese umwana utarize birashoboka ko yaba president umwana utarize birashoboka ko yokora business akagira uruganda rukomeye cyane. Okay, in the field of politics sinzi uko uzashoboka kubera ko ukeneye amashuri ariko as far as you wanting to achieve something as a source of income a business it's possible. Kurugero je for example je Bonfils ndizi in 5 years nzi nshaka kugeraho urumva kandi uburyo nzakigeraho every day biza bigenda bihinduka. You know what I mean? Mandi ukazi kora ko ngora n'abantu bakuru akambira nk'ikintu none atamuro n'atisamana we igenze guto no ije mu ishuri urumva ariko umutima wanje I'm very sure about what I want for myself. Cyacu nzumva rero ko ikintu cy'amashuri no prefera ko umuntu yiga gusumba gukora first. Wowe ukora byumva gute kwanza mbere ko dukomeza n'abandi? Igikuru mu myumvire yanjye no kumenya aho ujya no kumenya uwo uriwe ukamenya icyo ushaka. Iyo umuntu atazi icyo ashaka ntamenya niba koko icyo afite koko ari cyo yarakeneye ahubwo iyo bitazi icyo ushaka icyo ubonye cyose uranyurwa ukumva ko wagezeyo cyangwa se iyo utazi iyo ujya aho uhagaze utekereza ko ariho waganaga. Icy'ingenzi rero mu buzima bw'umuntu icyo wakwiga cyose icyo wakora cyose menya ngo ni hehe uri ugana ni iki ugamije gusingira. Nugisingira uramenya ntunyurwa kuko hari ikindi ugamije kugeraho. Nkaba numva tutacira urubanza abantu batize cyangwa abantu bari bakora akazi katajyanye katari professional koko ngo tuvuge ngo ntibazatera imbere. Tuza abantu benshi bakize, tuza abantu benshi bateye imbere bitagejejwe n'amashuri yabo, tuza abantu benshi bize batabashije kugera kure. Ariko ngewe mu myanzuro yanjye shyira imbere kwiga. Kwiga mbiha amanota menshi waba uri gukora akazi wigiye waba uri gukora akazi utigiye ariko ubumenyi sinzi hari umugane bajye bavuga bakuru ngo nta bumenyi bugiye hirya y'amatwi yuzi ubuzi iyo ufite icyuzi ubukizi kandi nizera neza ko hari icyo burusha wa muntu wakize ariko koko atarize. Murakoze cyane nk'amashishikariza abana bacu abakobwa n'abahungu gukunda amashuri gukunda kwiga kuko ubumenyi ni bwiza cyane. Murakoze. Yes, abaye clear aravuga ngo kwiga first before work. Ngomba kubanza kwiga ntabwo nabishigikira ahubwo nje nshigikira nuko ubumenyi ubumenyi ari priority number 1 kubera ko it's gonna go back to what I said before. Ushobora kuba warize ariko udafite ubumenyi urumva and then you're just there. Urumva utazi mbese ufite na diplome yawe hano ariko you don't ufite ubumenyi the knowledge of what to do with it urumva ariko ntaje nshobora gukora kandi mfite n'ubumenyi urumva kandi ntarize just I have enough knowledge to get me through. Nose umuntu uvuga ko ugomba ku mwana mutoya ugomba kubanza kwiga ugashaka ubumenyi hanyuma ukana protekereza kuzutuza kuko ubu kiri mutoya nta rush. Yes of course. Uwo muntu wamusubiza gute ari wewe ari jewe
no rush of course it depends on how old you are hatwe ntabwo natangiye gukora mfite imyaka 15 urumva aho ngaho rero niho gabaza ibibazo banyigisha urumva n'ishuri narekera kwigisha ubumenyi you grow urumva noneho hageze ahantu n'uje jenyine afata decision urumva it's my own choice abandi I have enough knowledge kandi mfite idea y'ibintu bishimisha bizoguteza imbere and then how can I get to it urumva noneho mpitamo gukora urumva mpitamo gukora kandi mfite n'ubumenyi noneho on top of that mfite enough confidence yuko anytime ndiga anytime ndimo gukora urumva eventually after I'm done I can consider hari icyo naje mbivugaho barese gukunda kuvuga hari ukuntu wari uvuze Maumbi yarabivuze aravuga ngo abatarize ntabwo twabatekamo kutaba abantu beza ejo ariko uje kwanzura uravuga ngo kwiga first noneho gukora after jewe gatoya byinshi turemezanyaho ariko gatoya tutagiye kwemezanyaho ni ukuvuga ngo kwiga first gukora hanyuma after ntabwo numva ko kugira ngo umuntu azaba umuntu muzima tukabicira umurongo ni ukuvuga tworeba ibintu bimufasha kuba umuntu muzima ariko uko bipangwa biterwa n'umuntu bitandukanye n'uwundi utigute ikintu cyitwa kwiga ndagishigikiye 100% kubera apana akazi keza kubera ubumenyi kubera kuba umuntu wumva isi umenya hisi haija naho tukira aho ngaho kumenya isi handi haija na yagenda womenyera mu ishuri yonyine cyangwa se icyo nshaka kubivugaho ishuri ubundi hari ikintu twisetinze nko ku ishuri ari university ishuri as long as wicaye mu ntebe ikitwa muri ishuri yoba tefu yobiki ikindi kintu nakubwira warize urangiza segonderi kuri iyo warize igituma uzubasha kumenya ikindi kintu no kumva ibindi bintu byize ni level ya segonderi na primaire mwiza ubu nyine guhesha guhagarara ukumva ibiganiro bya politiki havugirwa mu gihugu ariko ubaye utafite iriya segonderi bivuga na televiziyo ikabivuga media zitandukanye tuzi umenye kandi ntuzawumva ikintu cya mbere numva mu bintu bijyanye no kwiga umwana wese ufite opportunity agomba kwiga primaire segonderi abishoboye byose akabirangiza neza akabikompleta yamara nyuma y'aho ngaho niho twavuze ngo tubipanga ngo aja cyangwa aja ariko yamara akaba wa mwana ufite intego muri we either yovuga ngo ubunyine ndamangenda kuri uni immediately nige mare degree ndangize nkomeze irindi shuri masters nkomeze cyangwa akavuga ati reka nkore imyaka 5 kugira ngo ngere kuri iki nimara zose uri kuri university nyige iyindi ngara mbese uko yobipanga ibyo ni ibyiwe ariko nifuza ko yaba intego y'umuntu kubw'inyungu zo kugira ngo amenye ibyaciwe mu ishuri kuko nari mpaye bonfise rugero ngo iriya level ya segonderi afite hari ahantu imuhesha kuba niyo confidence yavuze afite y'akazi na confidence n'ururimi azi n'ibintu byinshi bonfise azi ni ukubera ishuri so ubu nyine yokora mu gihe yihaye runaka igituma kandi yoshobora kuzogaruka ku ishuri nuko afite iriya base ya segonderi ariko kumenya intego nabyo ntibyoroshe kumenya nyine intego yawe cyangwa n'icyo ushoboye nabwo nyine biragoye hari igihe umuntu ukura ukunze ishuri cyane ariko hakagera igihe urivamo cyangwa urihagarika rimwe bitaguturitseho impamvu bitaguturitseho example notanga umufano ntubure minervale ntubure ku mufano nyine ubwenge ubumenyi nyine cyangwa se ntubure n'umwete muri wewe ariko ukabona gusa ubuzima burageze kubera tubwe milieu kubera
gucenjinga ibihugu kuko nari mvuze nyine ko rimwe biducanganya natwe ntumenye intego yawe nyine cyangwa ukavuga ese naribeshe kujya watangiye kwiga ese ibi nibyo byanje ibi ngibi ndimo bo nyine ugasanga nyine biri tuzangaho turi mwamikazi koza ngo waracangana ikiho bukeya ni nayo mpamvu rero ari biza gukora while urimo gutekereza icyo nyine wifuza gukora mbese instead of kwicara mu rugo nta kintu ntakora zoba byiza nyine ugiye nko mu kazi ugakora ugapagasa mugani wanyu noneho in that time yo gupagasa nawe nyine ukaba urimo gutekereza what do I want to do with myself naje nko kuri yone hari abantu benshi twigana cyangwa se nzi nabo mbese baba bahari batarasobanukirwa nabo icyo bashaka banezagurika ugasanga bagiye muri iki ejo bundi barahinduye umufana ugasanga banabivuyemo byose bagiye no gukora iyo confusion iri aho ngaho iyo nje ndafite ubwite cyane abantu benshi bambaza impamvu kwega ntagiye mu ishuri straight away kubera ko umutwe wanje I've planned what I want in 5 years. Iyo ari intego igukuye mu ishuri ntabwo uba wari watata intego ubu yiremo kandi twagumye kwibanda ku bintu bibiri amashuri n'akazi ariko si nibyo zonyine bizatuma umuntu agira future nziza ikindi kintu cyangwa se ukundi kuntu mbyumva hari ukundi kuba umwana mwiza mu buzima bw'umuntu novuga ngo no kuba umukristo hari igihe umwana abaho agatangira nko kumwe ibiyobyabwenge icyo ni ikintu cyo kubuza kugera kuri future yawe cyangwa se nta mu biyobyabwenge hari ukunywa ibiyobyabwenge hari ukunanirana mu rugo imyitwarire mibi iyo niyo terme imaze byose imyitwarire mibi iri mu bintu byica umuntu bikamwicira future muri makeya hari ibyo umuntu agomba kugira imyitwarire myiza yagira akarusho karenzeho agomba kuba umukristo muri ya myitwarire myiza harimo kumva inama z'ababyeyi abavandimwe n'inshuti zimukunda kandi iyo umuntu afite imyitwarire myiza abona n'inshuti nziza aho hose niho umuntu akura inama imbaraga noneho bya bintu byose biteranyiriza hamwe na rya shuri wagiyemo cyangwa ka kazi kawe urimo na kwa kugira intego yawe bikagufashaga kugira future nziza yaje no kubyumva icyo kintu nakigarukaho cyane nanjye kuko mbonamo gikunda kuba imbogamizi ituma abantu batagera kuri future nziza cyangwa ikababera inzitizi ari iryo shuri umuntu ntagige ari n'akazi ntagakore imyitwarire ni ikintu cy'ingenzi ni ukuri no kubashishikariza bana bacu bashiki bacu n'abarumuna bacu n'abasaza bacu kumva inama z'ababyeyi cyangwa abaturuta cyangwa abandi baturanye kuko iyo wigize ikigenge ukigira ikirara utakaza intego ari akazi hari abo tuzi ugakora ukwezi kumwe bakakwirukanamo ari iryo shuri ntubashe kwiga ugasanga ubuzima bwawe bwose ugize uruhare mu kwicukurira umwobo wenyine ubwawe rero ni byiza ko tumenya aho tujya tumenya icyo twihaye ariko tukagira twakurikizaho kwitwara neza tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu ni ukuvuga ngo twagerageje kumvisha abantu ikigenderewe cyane ikabona dusatire conclusion y'ikiganiro cyacu sibyo tugire inama twoheza bajya bavuga ko ishuri atari ngombwa sibyo tugire n'inama twoheza bajya bavuga ngo akazi si ngombwa aho ngaho haze kuba umwisho w'ikiganiro cyacu tugera ku musozo kugira noneho n'ibindi bitekerezo bizava mu bantu bazogeraho bashingira murakoze cyane ndumva inama ku giti canje nkaje notanga gusa kuba twaraje muri ibi bihugu by'abazungu byatwigishije icyo kintu uvuze kuvuga ngo ishuri kutiga gukora akazi n'ibindi judgment zose ntaco njewe ku giti canje zimaze cyangwa ntazo nkigira kubera abazungu hano iyo umwana wiwe avuze singenda kuri university amubaza rero igituma atagenda inama noheza ababyeyi bagenzi banje cyangwa nkayiheza abana batoya bahaye bakura gufasha twebwe twese abanyafurika kugira ngo tubashe kumva muri ibi bihugu
tuze tuganira tumenye igitekerezo umwana afite natwe tubwire ibitekerezo muri twebwe kandi tureke gustikinga ku kintu kimwe gusa nimba ari ishuri ngo naho gusa oya tureke umuntu wese agerageze ahantu hatandukanye nimba ari umwana uvuga ngo ukeneye kwiga nanone ntitumurekere ku ishuri gusa ngo natwe tuje mu tuzi n'ibindi tumulooking after tumurebere ibimufasha ni ukuvuga yige n'imbaraga zose kugira ngo ujye ashuri zogire icyo rimumarira aho nimba ari wa wundi nawe utarikomeje uganire nawe umenye neza ko afite ibitekerezo nyabaki nusanga ari bizima umushigikire nawe azavamo umuntu w'ejo twese hamwe nyine nk'uko twari tubivuze no muri ya myitwarire tugume tuyigenzura ngo abo bana ngo ababyeyi babo bazabishimira ko batagiye muri uni kubera ko bazi icyo bakora so for us who are not sure of what we want to do twese twabigenza gutyo urumva kandi that question applies ku bana bose tungana therefore so byiza you have two options either uri umuntu w'umugabo ugenda mu kazi ugakora uhagira n'ibindi bitekerezo urumva cyangwa se ukaba nyine wa muntu ukicara mu rugo nyine gusura aho ngaho just waiting igitekerezo kizoze that doesn't make any sense urumva mukanya uri confused a little bit genda kabisa ukore as hard as you can kandi uzushikayo mama ntazi abantu uzampura nabo mu kazi urumva ntazi ibintu bazabambwira you learn a lot of stuff man kuko ngo nashitseyo nkora n'umuhungu w'aba West Africa b'abagabo iyo bataza kuhaba sinzi ko nari kumara n'imyaka yose maze mu kazi kubera ko character yanje nk'umwana bose zavuga akantu sura wenka ngira kandi tukicinjiramo kweri tutarangwa n'icyaha agabantu wihangana amasani 12 wanze witonda bese bakwigisha kwihangana when you're young you don't have the patience ntabwo twese tugira patience zo kwihangana so nimba if you're unsure of what you want to do I suggest you go to work as hard as you can kandi nyine numva wumva uri sure ko ushaka kuja muri uni perfect because eventually kuraja mu kazi kugira ngo utekerezeho so why not start straight away but if you're unsure kubisa azifata kanya nanje ndasema na bon fils neza exactly niko mzomba nyine nanje novugira cyane abantu bataramenya ico guhitamo bataramenya intego batarasobanukirwa mu ncamake aho kugira ngo wicare mu rugo utuze cyangwa se uje kwiga ibizokugora utazabona umwaka urangije ariko hari gishobora kuja nko ku ishuri naho wenda umwaka wa mbere cyangwa habe n'ibiri nabwo nyine ukiga ukumva atari ibyawe ugahindura ugahirwa nyuma ukumva urabikunze kandi nyine ukazarangiza cyangwa se ukaja mu kazi nabwo nyine rimwe mu myaka mbere ukumva nabwo sibyo wenda ugasubira ku ishuri mbese nanje nakunda ngo cyangwa se noheza abandi tungana bakuri kuri jewe n'abatoya kuri jewe nabo batarasobanukirwa ku mufano ko bogira ico bajamo cyangwa se bashobora gukora bahugiyemo yaba ari ishuri cyangwa akazi kugira ngo basobanukirwe nyine ako kindi kintu haje nagiye muri ako kazi nyine usanzwe uri aho ngaho urumva noneho nshizemo indani sanga there's many opportunities electricians different types of engineering urumva hari naje nkunda amashanyarazi noneho nshitseyo kandi nkiri muri high school ntabwo nabitekerejeho cyane ariko nshitse muri ako kazi ndibonamo and they offered me to do a course I was like I'm up for it ibyo bintu simusobanukiwe neza wageze mu kazi kwiga nagezemo sanga electrician is a big part of the job noneho they offered me a course around mushaka kuziga 4 years ariko hanakora the option is there no your opportunity no se yanza kuba nicaye mu nzu mbaye njya nari kuyikora ugiye kwiga eventually I'm going to start on it nagira ngo tugere ku musozo n'uwo kiganiro cacu mu by'ukuri mwagaragaje
kumvikanisha mwagerageje gutanga inama zihagije kuri iyi topic yacu. ariko David, yes, twagiye mu bintu bijanye n'amashuri and we were not able to answer the question. ukuntu utazumvishe reka mbisamarayizinge, noneho dusanze harimo imyitwarire myiza, hakabamo kugira intego muri wowe, ishuri rikagufasha gukora bikongeraho, noneho ukaza kugira future nziza. Making sense ariko ibintu byinshi cyane. Sawa, reka no ama-comment tuyarekere abazokurikirana ikiganiro cacu, sibyo? Yego. Hanyuma nkambashimiye cyane. Urakoze. Murakoze cyane. Rero